none se buretse ikibazo cya mbere mbere yuko tuvuga ibintu byose urumva bijya gutangira byatangiye insengero zose bazisuzuma ko byatangiye nk'ukuntu gahunda ya leta ivuga ko umugore wasamye yisuzumisha akibimenya kugira ngo bakurikirane inda igeze mu minsi 1000. noneho insengero nazo mu minsi yashize barazisuzumye ibyangombwa diporome z'abaziyobora aho zikorera n'ibindi. uru rusengero oya ministeriya uretse nyine abaturage baruzi nk'urusengero. uru rusengero abasuzumaga bararusimbutse cyangwa uwasuzumaga icyo gihe yari afite impamvu yo kuvuga ati iyi ndwara urwaye ntabwo ari iyo kukwica niyo guhesha Imana icyubahiro. Haleluya, amen. cyangwa wasuzumaga icyo gihe si uwasuzumye cyangwa uwasuzumye icyo gihe gusa ko hariho hakaba hariho pikari dogiteri bose we ntabwo bari bahari bombi nyine usita bagenzura pikari yaje nyine muri byararangiye tureba turafungura umuntu ahubwo barimo kubaza ngo bujuje ibyangombwa biti. yego ubwo icyo ndimo nibaza ninde muntu wari warasuzumye urusengero noneho bagifungura urusengero muri roho mutagatifu nahise ntekereza urundi narwo rutitwa caki witwa irindi zina urashaka urujyana nawe wowe bwo nyine bagenzura byose ariko mpita nibaza ubwo rutitwa caki ntirwitwa girize nago ruragenda ntirwitwa itorero hari kinini iki ntirwitwa kiliziya ntirwitwa abadivantisite. ubwo rwo ntitwasanga rwarahawe icyangombwa ari uko rugiye gukura abagore mu bukene rukaba rurimo kubakura mu byaha. Grace Room bakomeje gukora ibikorwa byo gusenga kandi bihabanye n'ibyo basabye. Minisiteri ubwo muri make tugomba no kumenya ibikorwa byayo ubundi byari biki baragiye gukora business bwoko ki bitari ibyo ibintu bya business ibikorwa minisiteri y'ubwo yagombaga gukora ni ibiki bari bagiye gukora ahubwo bagasiba urebye ari bijyanye no gusenga basenga atari urusengero oya bashobora kuba barasabye icyangombwa cyo gukora nka NGO civil society za zindi za imiryango itegamiye kuri leta kandi idaharanira inyungu. yego ariko ntabwo bandikamo ibikorwa. ni ukuvuga ngo ni umuryango utari uwa leta ariko uzakora ubuvugizi wenda mu kurwanya indwara urugero nka HDI. kuvuga ngo buri HDI imishinga yose ikora ntaho ihuriye n'ubuhinzi ariko ifasha abantu kumenya ibijyanye n'ubuzima kubafasha kwirinda indwara kuvura indwara. noneho wenda bari muri ayo matsinda bakaba bashobora kubakoreramo umushinga utuma ubyara inyungu kugira ngo aba barwayi bahuriye ku burwayi runaka cyangwa mu gufata imiti neza kugeza bakize n'urugero bakaba bati hari indwara y'igituntu yadutse kandi tugomba gufasha abantu. uwo muryango ushingiye ku buzima ugafasha abantu kwirinda igituntu ndetse n'abandi bakabafasha kubona indyo yuzuye kugira ngo imiti igende neza kugeza umuntu akize wenda n'urugero. abandi bakaza akaba ari umuryango ushingiye ku bushakashatsi wenda bushingiye ku mibereho y'abantu kurwanya jenoside n'ibindi nabo bakajya bakora ibyo. hakaza n'impuzamiryango nayo igomba guhuza indi miryango ibintu nk'ibyo. ariko icyangombwa cy'urusengero n'icy'uwo muryango ntabwo baba banditse ibintu bisa kuko uyu muryango wo iyi miryango yo itanga na bageti itanga nibura igitekerezo cy'amafaranga yumva yazagikoresha ikanagaragaza yabavahe mu bafatanyabikorwa bya bindi byose bakora. ahubwo igisigaye nsigaye nibaza baba baratangiye kibaze vuba baba barasengaga basi n'ibyo bikorwa bakabikora wenda gusenga bikaba ibyo bikorwa ibyo bikorwa byo kandi ibyo basabye ahubwo ngewe icyo nibajije ku cyara GB abatse ubuzima gatozi ntibake gusenga ariko ngo barekere bya bindi ni ugusigara wibaza ngo bya bikorwa byarakorwaga. yego ndatanga urugero yindi buga inkuru anyohereje hari inkuru bigeze kumbwira y'abantu bahoze mu Burayi narayibwiye bagiye basengeramo hariya oya si ikibazo cy'abasengeraga yafasha abagore abakobwa bari indaya
aho umugore yabaga ari indaya n'umukobwa we agatangira kumucuruza umwana abo yasanze barwaye indwara zitwa za fistula bikomoka ku bana babyara bakiri bato n'ibindi byinshi abo bose arabavuza babaganga bajya baza b'inzobere bakabafasha akamwitaho kugeza akize babigisha kudoda gusoma no kwandika n'ibindi iryo ribitsinda rijyaho ibyo bintu biraba bagendaga bakora akarere ka Gasabo ukurikije ukuntu kavugaga ibigwi uyu mubyeyi ku kibazo ndabyibuka ya nshuti yacu twahuriye igikomero yari hari batanga diplome n'abaturage bisanzwe n'abaturage icyo kirarangiye icya kabiri abo yari yarahaye akazi tuve ku by'akazi icya kabiri yajyaga Nyabugogo muri ba bavandimwe bacu banywa ibiyobyabwenge n'abandi agakusanya abana b'abasore n'inkumi bose bandagayaho akabazana akabigisha agatangira kubashakira uko babaho n'aho baba kandi ukurikije icyangombwa yari yarasabye cyari gukora ibyo ahubwo wenda ngira ngo akantu yongeyeho ni uko bakura mu biyobyabwenge akabaha ibyo gukora akanabigisha akongeraho no gusenga ngo batinde batazasubirayo kuko bizeye Yesu nk'umwami n'iki none se sikobe ibyo byabaye nyine ngo basenga umuntu mu buraya ko nawe ari byo yavugaga ngo mbere yuko tugira ikintu tubaha ndabanza nkabigisha turanze twabazana no tukabigisha bakabanza bakamenya Yesu hanyuma nkabanze ko ngiye kumuha amafaranga yo kujya gukora ibyo bikorwa nzi neza ko atayasubira kuyagura byeri harimo abavuga aho ngaho uburyo byaje urumva gukonvenka abo bantu yari bubigenze gute batabanje kunyura mu masoko ukuntu byaje nyine ngo baraba icyabaye ingenzano bavuga ati kwari wenda gusenga bishobora kuba rimwe mu kwezi cyangwa se rimwe mu mezi angahe wateranije ahantu hamwe ariko none nimba bibaye ibyo bita ngo too much yabigize urusengero bakaza bagasenga gatatu mu cyumweru cyangwa se kane mu cyumweru buri mugoroba bashyizeho umugoroba ejo bashyizeho umugoroba no ku cyumweru bagashyiraho imigoroba ibyo bintu rero byabaye ikibazo n'ibyabaye ikibazo uretse genze mbabaza ikindi kibazo se byibura RGB yabanje kumuha warning byibura nyine babanje kumuha agasupara kugira ngo ibi si byo wasabye arimo arakora abantu bavuga bati hari umuntu baciye ku ruhande uretse gatoya tuve ku by'abaciye ku ruhande abo baruyo sinshaka kubavugaho ko simfite gihamya ariko icyo nshaka kuvuga abaciye ku ruhande bajya kuvuga bati ntabwo ubona ko ntabwo ubona ko tumaze w'intama kandi ari twebwe ntabwo yamaze intama turabona intama ziragiye twe dusigaranye inkoko buri icyiza cy'intama ubundi intama birimo ibyiciro bitatu intama iba ifite uruhu iba ifite ubwoya iba ifite n'inyama igitsembetembe nge nicyo cyane nyine ngo ngubwo urumva ibyo byiciro byose akavuga ati agiye kutumaraho icy'ingenzi tusigaranye ihene oya bwakada usigaranye akaguru oya bwakada usigaranye akaguru ntabwo byavura ariko ibyo katwe kubyitaho reka dusubire ku cy'ingenzi RGB usibye kuba uyu muntu yakoraga wenda ibyarenze ku byo mwamuhereye icyangombwa ibyo yakoraga hari icyo byari bimaze cyangwa byangizaga rubanda ubundi igisubizo ni icyo ni urugero ubundi twese tuzi ko umuhanda kugira ngo ukorwe ukorwa na leta yego umuturage waje agakora umuhanda atari RTDA akaba atabishinzwe muramufunga cyangwa muramushimira baramushimira so niba uyu muntu wenda yaraje agakora wenda ibyo mwamubwiye agakura abantu mu biyobyabwenge mu buraya agafasha abagore kubona igishoro bakajya mu isoko bagakora wenda mwahagera mugasanga yarengereye akora n'ibindi bidafite icyangombwa mwamubajije niba ibyo akora bifite akamaro ese ko tubona n'ibiwa byongeyemo bidafite icyangombwa wakuje ibisabwa nacyo tukakiguha aho kugira ngo ukore ibintu binyuranyije n'amategeko ibyo bintu madamu dogiteri n'abo mukorana mwarabibajije cyangwa indwara ni yayindi nababwiye perezida mu nteko yabajije abaminisitiri barahira ati hari ibintu abantu bakora nkageraho mwibaza ubundi ni iyihe ndwara murwaye nza kuvayo nayimenya n'ingufuri ni ukuvuga ngo umuntu utabasha gutekereza ku kirimo kuba udafite umwanya wo gusesengura icyabaye utahaye agaciro ikintu ngo agisuzume arafunga atitaye kumenya ngo nafungiranyemo iki atitaye kumenya ngo
habayemo iki ndatanga urugero none se batekereza ko ubu victime ari Kabanda Juliette victime w'iki se uyu mudamu ntabwo ari mu cyiciro cy'indaya uyu mudamu n'umuryango we ntabwo bari mu banywa ibiyobyabwenge uyu mudamu ntari mu babuze igishoro uyu mudamu none ndashaka kumenya abanyarwandakazi abana b'abanyarwandakazi aho byari bifite akamaro hari abana bagiye gusubira mu mirire ibintu nabonye birimo byo kuvura sida gusomesha abantu batize bagasoma ibyo ngibyo izo ni erema za zindi zisanzwe mu matorero sibyo ubu ntabwo hazamo ibintu byo kubeshya abanyarwanda kugira ngo bikururire leta yivanga mu byawe icyambere ni ukumenya uwo yabeshye ko agiye gukira sida yamubujije iki yaramubwira ati kugira ngo ukire sida uretse no kubanza kumenya ngo iyo porosedire yayikoraga ati yarabanza akamubwira ati urwaye ufite virusi kandi kugira ngo uyikire urabanza uve ku nzoga uhagarike gukora imibonano mpuzabitsina sibyo kandi ubundi usenge n'iyi miti nuyinywa uzasubireyo muganga apima asange ntayo ugifite ndakwibutsa iki abantu bafite virusi iyo yubahirije za nama za muganga kurya neza kugira ate gute barapima bagasigaraho batakibona mu gitonyanga cy'amaraso bya bindi bapima kubera ko virusi umuntu aba yarayisunitse ikaba iri mu mubiri ariko nta mbaraga igifite ku mubiri kubera ko yayitayeho niba ubwo buryo ari bwo akoresha abantu bakibwira ko bakize sida ariko yabavuye muri iyo sansi kugeza ubwo virusi yibika bitwaye cyo kubabwira ati Imana ntabwo virusi sida ni ikirangwino umuntu agapfa ni ukubanza kumenya hari uwo yabwiye ngo sida yakize areka imiti arapfa baramushyingura ngo bamureke kwica umuntu ushobora kuba ari kuzapfa mu mwaka utaha akabigufashamo gutyo ukaba ari ikintu ngewe hano ndimo nibaza ngewe icyo nemera gukora ibinyuranyije n'amategeko adafite ibyangombwa ni amakosa ese amakosa yakozwe muri iyi nzira amakosa no gufungirwa kakanya arasuzumwa hano rero nicyo njya nibaza ngo inzego zirakorana Gasabo indaya zanyu muzisubirane abana banyu barwaye bwaki babananiye Julienne yari afite mu basubirane mayibobo zari Nyabugogo meya w'umujyi zisubirane noneho buri umwe wese noneho dusigare twibaza ngo hahombye Julienne cyangwa hahombye igihugu icya kabiri RGB niba yo koko irimo irubahiriza amategeko aya mategeko yashyizemo logique iravuga iti uyu mugore ibintu akora ntabwo ari byo yatwiciye ariko kubera ikindi kintu yakijije reka tumufashe hano abone iki cyangombwa kugira ngo abantu ariko kambabwira ikindi kintu ariko nabasuzuma ubundi gufunga ni ibintu byoroha ku buryo gufungura byo biragora nubwo bakundi bavanga ngo gusenya yari yakaze batura hasi iyo bavuze ngo inzu bubatse inzu itafite ibyangombwa hari ubwo bashaka engineer wo kuyisenya ko bafata abakarani bahagaze ku muhanda cyangwa bagendaga bati wayakorera atayiki atayiki zo kwa Scovia kaza ariko iyo bigiye kubaka no gushushanya asaba engineer nuko basenye barimo abaje nyine baje babandi nuko mwenjeretse gukora iki mu gusenya mu gusenya ari umunsi umwe oya nyine n'utitana engineer ngewe icyo nemera Julienne yakoze amakosa ariko uburyo RGB ikemuyemo ikibazo irebye mu nyungu rusange z'igihugu n'abanyarwanda cyangwa irebye ku ikosa rya Julienne ntateze kuburara niba ibintu yakoraga yarabikuyemo n'amafaranga ashyitse agiye gukomeza ry'isi urumva abana be baraguma bige wenda ntakomeza gukira nk'uko yari afite umugambi wo gukura ubukiraha ariko hano hari umwana w'umukene wajyaga abyuka mu gitondo Gasabo umunsi mpuzamahanga w'umugore yego nagiye Gasabo n'igihe wari modereta haza umugabo wavuga ukuntu yari yaranyoye inzoga akubita umugore umudugudu wose umuzi abantu bose batandukana bongera bagaruka umunsi umwe uwo mugabo aravuga ati genda nari nicaye mu nzu kuri radiyo ati uyu mudamu yigisha ibintu bisa n'ibyo nkora izo ndibaza yabibwiwe n'iki avuga ati ashobora no gufomboza reka nyine oya bisanzwe bitangora abanyamasengesho yagendaga gukora n'ibiterane bya bintu bita ibiterane babyita bimeze nk'ubukangurambaga handi bigisha bagafata nk'ahantu nyine ku kibuga wenda cy'umupira handi bigisha bakigisha wenda ijambo ry'Imana bakagaruka bigisha abantu wenda no kwirinda ibiyobyabwenge n'iki babandi bagiye bemera kuva icyo gihe babandi wenda bihana nibo Yesu akomezanya nabo
barimo abo bavuye ngo bahaye imashini harimo n'uwo mugabo yaratandukanye n'umugore arabahuza abaha akazi arongera aragarura umugabo amuha akazi ke umugore amuha kandi urebye abo bantu ko bari bahagararanye uyu munsi bagaragara mu by'ukuri waravugaga ngo nubwo yaba ntacyo amaze ariko hari icyo yarabizi ndavuga ngo nubwo yaba nta bindi yakoze nubwo nibura uwo muryango wararokotse kubw'uyu mugore ubundi ariko nyine ubwo njye nemera amategeko uko itegeko n'itegeko yanditse mu gitabo njyewe icyo nemera amategeko ntabwo bashyashyizeho n'abantu ntabwo yashyizeho yo gushyiraho n'abantu amategeko ni ingenzi ahari naho ndi bwibarize ni ukuvuga ngo umuyobozi wa mbere we yarashishoje aravuga ati uyu muntu ibyo akora bishobora kuba ari byiza mwimufungira kuko aho abantu bakora ntihashyize abantu mu kaga icya kabiri aba bantu arabakurayo iyi miryango irakora ibi n'ibi yego rwose reka bigende bityo kubasengesha ubwabyo nibyo bigize ikosa kurusha ibyo arimo gukora byiza kubasengesha ni byiza kuko hari ibyo arinda abantu n'abajura ugasanga ari nk'abajura bari kunyiba nijoro bakaba bari bagiye gusanga kwa Julienne cyane none se hari ikindi kintu buriya kiri mu nsengero n'uyu munsi wenda leta itarimo gutekereza leta ntirimo kongera ibigo n'ahantu ntabwo irimo kutwubakira imiziki ngo Bruce Melody buri wa gatandatu nimugoroba na The Ben na ba Riderman bacurange tujyeyo kubyina insengero ibiterane byabaga nabyo ntibirimo kuba ndimo ndashaka kubaza kagahinda gakabije gafite ibirometero n'ibirometero karaza gukirira Rayon Sport yatsinzwe APR iratsindwa Amavubi ntayahajya nta gitaramo cya Bruce Melody itorero barifunze so turajya he kambanze n'abamaze uramamaza kangahe se ko bakiriye bacu bari mu bagiye yicwa n'agahinda guteze none se bavuze iyo batashye mujye musengera no mu rugo nabyo birafasha no se gusengera mu rugo ariko kambabaza nubwo iminota yo kwamamaza yagiye kambaho urugero ni uruhe rwego rwa leta usibye perezida wa repubulika niwe bavuga batazaza yego abaturage n'urwaye agashaka ikibando ngo agereyo ni iyihe nama bari batumiza bagatanga itangazo ko twese twambara imyenda isa stade ikuzura kuriya hasi no hejuru umuntu uhamagara abaturage bangana kuriya banyakubahwa abayobozi butegetsi bw'iki gihugu umuntu uhamagara abaturage bangana kuriya bakamwitaba bakaza bambaye imyenda isa kumufata ukamubwira ngo jya mu rugo ukabwira abaturage ngo namwe nimugende turabirukanye kuko uwo mwahuragaho nta gihari mu by'ukuri ku kijyanye n'imiyoborere mwibwira ko mwubashye amategeko ariko mukoze igikorwa yaba uyu mugore yaba n'izindi nsengero zari zifite abandi bantu mukwiye kwiga uburyo bwo kugarura uyu muntu ni umukangurambaga mwiza wo gufasha leta ibikorwa bitandukanye ariko aba bantu bangana gutyo ntabwo hari buburemo nibura 30% bari bugire ingaruka kubera uwafashe itegeko akarisoma ahagaze nka anteni rijari nose nkaburiye nkabari abantu bafashe murakoze cyane kuri iyi ngingo mwari muriho abanyamadini Dani Beho Masbat Dani Beho mu Rwanda